muvuge ko ndi uwera, muhimbaze muvuge ngo uwera ukiranuka, muvuge ngo uwera udasanzwe, muvuge ngo uwera ushoboye. Ni igihe dukwiriye kwatuza akanwa kacu tukavuga ko Imana ari iyera. Ni igihe dukwiriye kubwira abazimu n'abadayimoni ngo Imana yacu irashoboye. Ni igihe ukwiriye guhagarara mu ijambo wamenye ukavuga ngo ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bihe byose ngeze ku gupfa. Haleluya. Ni igihe ukwiriye kuvuga Imana ukayivuga ushize amanga. Ni igihe ukwiriye gusenga ugasenga utavuga ngo ndasenga kuko mbabaye, ndasenga kuko mfite ibintu bituma nta mahoro mfite. Oya, senga ibigusengesha bitarakugeraho. Wige usengera mu kibazo. Wisenga kuko warwaje, wisenga kuko wakennye. Hari abantu basenga kuko babuze ibyo kurya, kavuga ati kuko muri stoke nta kirimo, reka mfate ibihe byo gusenga. Ayo masengesho Bibiliya ntiyemera, iravuga ngo n'amasengesho y'amatakirangoye. Kenshi ni wiyiriza ubusa udafite ibyo kurya mu rugo, jya umenya kurimo urasenga amasengesho y'imfabusa. Ndagusuje nguhaye ikaze wo kurikiye Mama Edwin Official aho uherereye hose. Imana iguhe umugisha cyane. Turi ku munsi mushyashya Imana yaturemye ngo tuwinezererwemo. Ibintu rero biba ari amahoro. Nawe utari muri condition nziza cyangwa utameze neza, twakwifuriza ngo umere neza, kandi tubibutsa mwese gukurikiza amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima kugira ngo dukomeze kwirinda icyorezo, yaba Marburg cyangwa se monkeypox, byose mukakurikiza amabwiriza ibintu bikagenda neza. Ubundi tugasenga Imana igakomeza kuturinda no kuduha umugisha no gushyira uburinzi ku bacu no ku gihugu cyacu, ibintu bikagenda neza cyane. Uyu munsi ntabwo ndi njyenyine, nakiriye Mama Edwin kugira ngo tugezeho ijambo ry'Imana. Ndakwakiriye. Murakoze cyane. Umeze neza? Ndashima Imana. Ni byiza, wambaye neza cyane. Murakoze cyane. Yego, reka dusenge tuguhe ikaze ubundi tuganire no ku magambo y'Imana. Murakoze cyane, reka dusenge Imana. Turagushimiye Mwami Yesu, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Wagize neza kutwimana, watuzigamye, wadusigaje, wabanye natwe, wagize neza, wakoze iby'ubutwari n'iby'imbaraga, n'ubihimbarizwe. Niyo mpamvu natwe tutazakuvaho, tuzahora tugushima tuvuga imirimo yawe. Mwami Imana, ubereye amashimwe, ubereye guhimbazwa. Ingoma zose ngo zo mu isi yacu zijya zihita zishiraho, ngo abanga Imana ntibayisenge bazapfa bose be kwibukwa. Niko umuririmbyi yaririmbye, aravuga ngo nyamara urwo rukundo rw'Imana yacu ntawarondora uko rungana, rusumba izuba, rusumba n'ukwezi, ndetse n'ikuzimu rugerayo. Haleluya. Ngo urwo rwatumye Yesu aza mu isi yacu ngo indushyi aturuhure. Imana ishimwe. Turagushimiye kubw'urukundo rukomeye, kandi turagushimiye kubera ko watanze umwana wawe kugira ngo tubeho. Cyubahiro n'ikibi cyawe. Bana natwe muri iki kiganiro cy'uyu munsi, kuko uyu munsi uturemeye kugira ngo tuwishimemo, tukwamamarizemo, imbaraga zawe zishyirwe hejuru mu mitima yacu ndetse n'abadukurikiye n'abazadukurikira. Ndahamagaye Umwuka Wera ngo akore imirimo ikomeye, ntabari nje ahubwo Imana igaragarire muri jewe, ntabari Jerry ahubwo Imana igaragarire muri we. Ntaze kugira ikintu na kimwe navuga ntabwirijwe n'ubuntu bw'Imana, kuko ubwo buntu nibwo butuyobora. Urakoze kuko ugiye kubana natwe ukadushyigikira, kandi tutibagiwe n'abarwayi bameze nabi. Ukuboko kwawe kwiza gukiza kubakoreho, abafite ibyifuzo babere igisubizo, abafite ababo batameze neza uko babizereye bariko bibabera. Urakoze Yesu. Tayi ministai gide vodrai. Turagushimiye. Enitaya kuwa meni tutayi nini kuwa tarasima igaini dopere sire drai. Turagushimiye, turagushimiye. Ubihererwe icyubahiro kubera kuri bubane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Ndeka dukomeze n'ubundi, kuko ubuntu bw'Imana nibwo butuma bucya, nibwo butuma bwira bugacya. Imbaraga z'Imana zibana natwe uko bwije nuko bukeye. Reka mbanze mbasuhuze mwebwe mwari munkumbuye, mwebwe mudahwema kunyereka ko mukurikira ibiganiro byose biba kuri Mama Edwin Official. Muhabwe umugisha n'Imana. Mbibutse ko kuri Mama Edwin Official hacaho isengesho ku wa mbere, ku wa kane no ku cyumweru. Iryo sengesho ni ryo gusengera abarwayi,
ushobora kuba ufite uwawe urwaye utameze neza, nawe wamwizerera agakira. Koko niyerekwa nagize mpishuriwe n'Imana ko abantu bari mu mpande z'isi zitandukanye, mu bihugu bitandukanye, uturere ndetse n'intara n'imijyi, batameze neza, ariko ko Imana ibasha kubakiza iciye mu isengesho. Rero bituma mbasha gukomezanya iryo sengesho nk'uko Umwami Imana yari abimbwiye ko ngomba kubikora. Mwebwe rero murikurikira muhabwe umugisha, namwe mutararikurikira nimurikurikira, harimo imbaraga z'Imana. Imana irimo irakora imirimo n'ibitangaza inyuze muri iryo sengesho. Muhabwe umugisha n'Imana. Nje kuganira namwe ijambo ry'Imana, mwihangane wenda ntago ndi buvuge ngo nje ntuje cyane, kuko n'ubundi niko nsanzwe, ariko ndizera ko umuntu wese ari bwumve ikinyarwanda ndi bukoresha mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ryo ririhagije kuba rifite ubusobanuro, kandi ririhagije mu byo rikora, ribasha gukora imirimo ikomeye. Turatangiza umuririmbyi, birashaka ari ubwa mbere uraba wumvisha uwo muririmbyi, ariko ndabizi neza ni ikinyarwanda. Urasute mbese ubaye ute, isura yawe ko mbona yahindutse, mu maso yawe hakaba hijimye, aho ntiwaba warasubiye inyuma, ukirengagiza Imana yawe. Urasute mbese ubaye ute, isura yawe ko mbona yahindutse, mu maso yawe hakaba hijimye, aho ntiwaba warasubiye inyuma, ukirengagiza Imana yawe. Dore waho nagunezerewe, no mu makuba warihanganaga, none usigaye urangwa n'urugomo, inzangano ndetse no gutukana. Urasute mbese ubaye ute, isura yawe ko mbona yahindutse, mu maso yawe hakaba hijimye, aho ntiwaba warasubiye inyuma, ukirengagiza Imana yawe. Mugenzi wanjye ni wowe ndi kubwira, dore ubu usigaye ufite inzangano, usigaye nanone urangwa no kubeshya, urangwa ndetse n'ubujura bwinshi. Urasute mbese ubaye ute, isura yawe ko mbona yahindutse, mu maso hawe hakaba hijimye, aho ntiwaba warasubiye inyuma, ukirengagiza Imana yawe. Urasute mbese ubaye ute, isura yawe ko mbona yahindutse, mu maso yawe hakaba hijimye, aho ntiwaba warasubiye inyuma, ukirengagiza Imana yawe. Amen. Imana ishimwe cyane. Umuririmbyi aratubwiye ngo urasute mbese ubaye ute, isura yawe ko mbona yahindutse, mu maso hawe akaba hijimye, aho ntiwaba warasubiye inyuma, ukirengagiza Imana yawe. Garuka, Yesu aragushaka. Birashoboka ko ufite icyatumye wirabura, mu maso yawe akaba hari ubwirabure. Ni iminsi mibi wenda yatumye wirabura, ni iminsi y'ibyago, ni iminsi y'amakuba ku buzima bwawe,
ari n'iminsi y'ubukene, birashoboka ko ari iminsi y'ubushomeri ku buzima bwawe, ariko humura. Niba Uwiteka ntacyo agushinja ngo ube waratandukiriye, humura, Imana irahari ku buzima bwawe kandi irimo irakubwira ngo humura. Haleluya. Ngo mbese ubaye ute, isura yawe ko mbona yahindutse, ngo dore wahoraga unezerewe, no mu makuba warihanganaga. Imana ikugirire neza kandi Imana ituganze. Ngo none usigaye urangwa n'urugomo, inzangano ndetse no gutukana, kubesa no kwirarira ndetse n'izindi ngeso mbi zose. Ariko mugenzi wanjye, ni wowe ndi kubwira, nanjye nibwira. Urasute, mbese ubaye ute? Haleluya. Imana idufasha cyane. Tekereza ahantu ushobora kuba waragejeje umutima wawe, wibaza ngo hari umucunguzi wanjye ntakiriho, wibaza ngo hari ibyo Imana yambwiye ntibizaba, wibaza ngo hari Imana irabesha. Oya, ahubwo birashoboka ko ari ugusubira inyuma kwatumye ucika intege. Uyu munsi wongere ubwire Uwiteka ngo ndagarutse. Wongere wibuke ko mu maso yawe wahoraga unezerewe, nuko ubonye akakubonamo ibyishimo, none ugeze ku rwego wirabura kubw'umubabaro, ugeze ku rwego wibaza ngo mbese navuga Imana mpereye he? Garuka nshuti yanjye, tuvuge Imana, kuko ni igihe cyo kuvuga Imana neza, kuko ibyo kuyivuga birahari, ibyo yadukoreye birahari, ibyo yatunesherejemo birahari bikomeye. Tekereza ukuntu Imana yagukijije wari urwaye, utekereza ubukene wari ufite mu myaka yarangiye, uko biri biraruta mbere. Ntago bikimeze nka mbere uko wari umeze, hari ibyo Imana yahinduye. Tekereza igihe wajya gusenga uvuga ngo Mana, umunsi nzaba ndya kabiri ku munsi nzagushima. None usigaye urya kabiri ndetse na gatatu na kane, urira igihe ubishakiye, ariko uribagiwe. Inshuti yanjye, ni wowe ndi kubwira, urasute, mu maso hawe ko hijimye. Niki gitumye utakariza Imana icyizere? Niki gitumye ucogora? Niki gitumye usubira inyuma? Wajya gufasha imfubyi n'abapfakazi, none ntukibafasha. Wajya gufasha abakene n'abatishoboye, ibyo ntabwo ukibikora. Mu maso hawe harijimye, aho ntabwo wasubiye inyuma. Gerageza ugarukiraho, umwuka w'Imana aragushaka kandi araguhamagara, arakwinginga, araguhendahenda, aragusaba ongera ugaruke, wongere uke mu maso, wongere wishime, wongere unezererwe Imana. Wowe ufite intambara zitandukanye, wisubire inyuma, ahubwo komeza usenge, kuko Imana niyo mutabazi wawe, niyo mahoro yawe, niyo byishimo byawe. Urasute, ubaye ute, mu maso yawe ko mbona hijimye? Oya, niba utarasubiye inyuma, mugenzi wanjye, niwe ndi kubwira, Imana iraje kugira ngo yongere ikunezeze. Imana ishimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana. Reka dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Yesaya ibice byaho 41. Turasoma ku murongo waho wa 13 ndetse n'uwa 14, twumve icyo Imana ivuganira natwe mu ijambo ryayo. Umutwe w'amagambo uravuga ngo gukomera kw'Imana n'intege nke z'abantu. Imana itugirire neza. Gukomera kw'Imana n'intege nke z'abantu. 13 aravuga ngo kuko jyewe Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo, nkakubwira nti witinya, ndagutabaye. Witinya Yakobo, wa munyorogoto we, namwe bagabo b'i Yerusalemu, muvuge muti Uwiteka Imana ni uwera, uwera wa Isiraheli, umucunguzi wawe. Imana ishimwe cyane. Amen. Yesaya yanditse aya magambo ahishuriwe n'umwuka w'Imana, amuhishurira ko Imana ikomeye, ariko twebwe intege nke zacu zituma tutabona gukomera kwayo. Imana imuhishurira ko Imana ifite imbaraga, ariko intege nke zacu twebwe nk'abantu, kuko turi mu isi yamanukiwemo n'umubi, yajugunywemo Satani. Imana ikavuga ngo abo mu isi mubonye ishyano, kuko mumanukiwe n'umubi Satani. Yesaya arahishurirwa, Imana iramuhishurira, iramubwira ngo abantu ntago bazi imbaraga zanjye, abantu ntago bazi ubutware bwanjye, abantu ntibazi gukomera kwanjye. Umutwe w'amagambo arandika aravuga ngo gukomera kw'Imana n'intege nke
z'abantu. Haleluya. Bibiliya iravuze ngo witinya Yakobo wa munyorogoto we, kuko ngewe Uwiteka Imana nzagufata ukuboko kw'iburyo nkakubwira ntiwitinya ndagutabaye. Haleluya. Twatangiye ku muririmbyi ukubaza ngo urasute, mbese ubaye ute? Aho nturi gutinya? Ntabwo utinyishijwe n'iminsi mibi ubona uhagazemo? Aho nturi gutinya kubw'ibyago ubona byakugose impande n'impande? Aho ntutinyishijwe n'uko ubuzima bwawe ubona bugenda busubira inyuma, iterambere ryawe ritakiri kwemera? Urasute nshuti yanjye, mbese ubaye ute? Isura yawe ko mbona yahindutse, mu maso hawe hakaba hirabuye. Oya, ongera wishime nk'uko mbere wari uri. Mu ijambo ry'Imana harimo amahoro, harimo gutuza, harimo ibyiringiro, harimo ibyishimo. Haleluya. Harimo nuko ibyago naho byaza ari byinshi, Yesu ni umukiza wanjye. Haleluya. Ngo naho ibyago byaba byinshi ndamahoro, Yesu ni umukiza wanjye ndamahoro. Niragije Imana Data, nguma muri Yesu Kristo, nezezwe n'Umwuka Wera ndamahoro. Amen. Yesu ni umukiza wawe. Naho haza ibyago byinshi, naho amakuba yakwikubita hejuru, kagenda ubona impamvu zatuma utishimira Imana, nkuzaniye ijambo rivuga ngo humura Yakobo wa munyorogoto we. Turi akantu gato cyane imbere y'Imana, turoroshye, turorohereje, kuko Bibiliya ivuze ko Yakobo Imana yamugereranyaga n'umunyorogoto, kubera ko yari akantu gato cyane. Nanjye ndi akantu gato cyane imbere y'Imana, nta mbaraga mfite, ntacyo ndico. Yesaya n'ubundi yaranditse aravuga ngo mbese ikibumbano cyabaza uwakibumbye ngo wambumbye ute? Ntago bishoboka. Ngo kuko iyo ibishaka yari kugukatakatira mu biganza byayo ntuvemo, ariko hashimwe Imana itarankasakase ngo indangirize mu kiganza cyayo simvemo, kuko uri ikibumbano cy'Imana. Uwakubumbye nuko yakubumbye, niko yabishatse. Aravuze ngo witinya Yakobo wa munyorogoto we, kuko ngewe Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo nkakubwira ngo witinya. Haleluya. Witinya. Nicyo kigutinyishije? Ese ni ubukene? Ni uburwayi umaranye imyaka myinshi? Utinyishijwe n'amadeni ufite impande n'impande? Utinyishijwe n'ubushomeri? Ese utinyishijwe n'amagambo n'urusako? Utinyishijwe n'uko izina ry'Imana riri gutukwa muri rubanda? Utinyishijwe n'uko abantu bavuga ngo hoya ntidugikeneye kumva ijambo ry'Imana? Ese utinyishijwe n'uko abantu batagikeneye kumva ibyo uvuga? Witinya Yakobo, kuko njye Uwiteka Imana nzagufata ukuboko kw'iburyo nkakubwira ngo ndagutabaye. Haleluya. Imana niyije kugutabara, ntutinye. Ngo naho haza ibyago byinshi, Yesu ni umukiza wanjye. Haleluya. Ngo ndamahoro. Ngo naho ndiho, naho napfa, nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Yesu ampa ibyo nkena byose, ndamahoro. Imana ishimwe. Yesu ni umukiza wawe. Yesu ni umunyembabazi kuri wowe. Isi itagufitiye imbabazi, Imana igufitiye imbabazi. Inshuti zawe zitagufitiye urukundo, Imana igufitiye urukundo rukomeye. Abana wabyaye bakunaniye, Imana ifite urukundo rwatuma abo bana bongera kukumvira. Wa mubyeyi we, urugo urimo harimo ibibazo n'intambara n'ibigeragezo, witinya Yakobo, Imana iragutabara. Ngo kuko njye Uwiteka Imana nzagufata ukuboko kw'iburyo nkakubwira ngo witinya. Ngo kuko nabirahiriye ba sogokuruza bawe ngo muvuge ngo nuwera, ngo muvuge ngo nuwera w'imbaraga. Mwabagabo mwe b'i Yerusalemu, mwabagabo mwe b'i Yerusalemu, aho uri hose, igihugu cyose urimo, bagabo bo guhimbaza Imana, bagabo bo guhamya ibya Kristo. Mwicogozwa n'iminsi cyangwa ibihe ngo muvuge ngo ijambo ry'Imana nta content ikirimo, reka duhindure uburyo kugira ngo baturebe. Oya, birashoboka ko uyu munsi ijambo ry'Imana batari kuryumva, ariko ejo cyangwa ejo bundi birashoboka ko harabo ryagirira umumaro. Ngo bagabo b'i Yerusalemu, nimwature ko nduwera, nimwature ko ndishoboye byose, nimwature ko ari njye uzabakiza, njye Uwiteka. Haleluya. Imana itakurengeye, nta kintu na kimwe cyakurengera.
amaboko y'Imana atagufashe ay'abantu yakurekura, amaboko y'Imana atagukomeje ibyo wikomejeho byahinduka ubusa, amaboko y'Imana atakubitse ngo agufate akubika gushyire mu bwihisho. Nicyo cyatumye Dawidi yandika amagambo y'ubwenge, Zaburi ya 91 aravuga ngo uba mu bwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Unabwira Uwiteka nturi ubuhungiro bwanjye, Imana yanjye niringira ku manywa na nijoro, ngo yizagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura ku manywa y'ihangu, ngo igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha. Haleluya. ngo umwambi ugenda ku manywa ntuzagutera ubwoba. Imana ishimwe. Imana iturinda n'igiteye ubwoba cya nijoro. Abazimu n'abadayimoni mu bicuku bya nijoro abantu benshi bibwira ko ariho bakora, by'ukuri bashyiramo imbaraga kuko nibwo imibiri yacu bigize intege nkeya, dusinziriye tudagifite kumva ndetse no kureba, bagashyiramo imbaraga bagatera ibitero byinshi bikomeye mu bicuku by'ijoro, bamwe bakanigwa abandi bakarota nabi. Ariko nagira nkubwire ngo Imana itakurengeye kuriya gusinzira kwawe, wasinzira unasinziriye ntukanguke. Iyo ngiyo niyo uba mu gicucu cyayo, niyo ibasha kukurinda imyambi ya nijoro, niko Bibiliya ivuze ngo niyo iturinda n'imyambi igenda ku manywa, igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha. Iyo uri kumwe na Kristo ntabwo utinya, nutinya iby'iminsi cyangwa n'ibihe, ahubwo umenya ko nubwo haza ibyago byinshi Yesu ari umukiza wawe, ugomba kuba amahoro. Wishingikiriza kuri Kristo gusa, ukaba mu bwihisho bwe, ukaba mu gicucu cye, ukaba munsi y'amababa ye. Haleluya. Abantu mwishingikirije kuri Kristo ntaterwa tuzacirwaho, ntabwo tuzigera tubuka umwanzi Satani abishaka. Haleluya. ngo ahubwo tuzaba amahoro masa, kandi tuzabaho uko Imana yabigambiriye, uko Imana yabitekereje niko bizaba. Ntabwo Imana yacu igihindurwa n'iminsi cyangwa ibihe. Uza abantu batekereje ngo iyaba wari wimutse aho utuye, uza abantu batekereje ngo iyaba iterambere ryawe ritari ribayeho, barabitekereza bagambira no kubirwanya, ariko Imana ntiyabyemera. Aho niho Imana ibera Imana. Iravuze ngo witinya, yemwe bagabo b'i Yerusalemu. Haleluya. Yaba umugore cyangwa umugabo muri Kristo Yesu, turi abagabo bo guhamya ibya Kristo, turi abagabo bo guhamya imirimo n'ibitangaza Imana yadukoreye, turi abagabo bo guhamya ineza y'Imana n'urukundo rwayo ku buzima bwacu. Haleluya. uri umugabo wo guhamya ineza y'Imana mu rubyaro rwawe, hamya ineza y'Imana muri famiye utuyemo, muri famiye washatsemo cyangwa iyo wavutsemo, hamya ineza y'Imana muri iyo sosiyete wirirwamo uri kumwe n'abandi bantu batandukanye. ngo yemwe bagabo b'i Yerusalemu, nimuhamye ko ndi uwera. Haleluya. ni igihe cyo guhamya ko Uwiteka ari uwera, ni igihe cyo kwemera ko Uwiteka afite imbaraga n'ubushobozi bwe bwinshi, bubasha kukwambutsa imisozi utakiyambutsa, bubasha kukwambutsa Yorodani y'ikidendezi hakumuka ugatambuka. Amen. Haleluya. Nubwo haza ibyago byinshi, ndi amahoro. Yesu ni umukiza wanjye, ndi amahoro. Naho ndiho, naho napfa, nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Yesu ampa ibyo nkena byose, ndi amahoro. Imana ishimwe cyane. Witinya Yakobo wa munyorogoto we, kuko ndi Uwiteka Imana, nzagufata ukuboko kw'iburyo nkwambutse, mubwire ngo ndagutabara. Yemwe bagabo b'i Yerusalemu, ngo namwe nimwature muvuge ko ndi uwera, muhimbaze muvuge ngo uwera ukiranuka, muvuge ngo uwera udasanzwe, muvuge ngo uwera ushoboye. Ni igihe dukwiriye kwatuza akanwa kacu tukavuga ko Imana ari iyera. Ni igihe dukwiriye kubwira abazimu n'abadayimoni ngo Imana yacu irashoboye. Ni igihe ukwiriye guhagarara mu ijambo wamenye ukavuga ngo ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bihe byose ngeze ku gupfa. Haleluya. Ni igihe ukwiriye kuvuga Imana ukayivuga ushize amanga. Ni igihe ukwiriye gusenga, ugasenga utavuga ngo ndasenga kuko mbabaye, ndasenga kuko mfite ibintu bituma nta mahoro mfite. Oya, senga ibigusengesha bitarakugeraho. Wijye usengera mu kibazo, wisenga kuko warwaje, wisenga kuko wakennye. Hari abantu basenga kuko babuze ibyo kurya, kavuga ati kuko muri stoke nta kirimo, reka mfate ibihe byo gusenga. Ayo masengesho Bibiliya ntiyemera. Iravuga ngo n'amasengesho y'amatakirangoyi. Kenshi ni wiyiriza ubusa udafite ibyo kurya mu rugo, jya umenya kurimo urasenga amasengesho y'imfabusa. Wakiyirije ubusa ubifite ukabiha abatabifite, ukabigurana. Niko kwiyiriza kwawe kuzima. Witinya wa munyorogoto we,
wari urimo uratinya iki? Joseline, witinya wa munyorogoto we, kuko ntaco ndico. Bibiri iravuga ngo umuntu wese wabyawe n'umugore arama igihe gito, nacyo cyuzuyemo umubabaro. Uwo mubabaro uhura nawe nuko wavutse, ariko uwo mubabaro nta wundi wo kasoringa uretse Imana yonyine ikakubwira ibya none n'ibizaza kuri wowe. Muririmbyi arongera aravuga ngo nta bya none nta bizaza byazantanya na Yesu. Imana ishimwe. Nta bya none nta bizaza byagutanya na Yesu. Nta bintu wabasha gukora byagutandukanya n'urukundo rwa Yesu. Nta bintu baguha byagutandukanya n'urukundo rwa Yesu, kuko iyo aba atari Yesu uba waribagiranye. Tekereza ku mirimo y'Imana ku buzima bwawe. Nari nkubwiye ngo wa mugabo w'i Yerusalemu, mwebwe bagabo b'i Yerusalemu, abagabo bo guhamya ibya Kristo. Ntago ndi kubwira abagabo gusa, ndabwira n'abagore. We wiyumvamo kuri umugabo wo guhamya ibya Kristo, humura, kuko Uwiteka Imana aragutabaye. Witinya Yorodani ziri imbere yawe, witinya imisozi iri imbere yawe, ntutinye akaga n'amakuba wibonagamo, ntutinye iminsi y'umubabaro ku buzima bwawe, ahubwo wibuke ko Imana ari inshuti yawe. Yesu ni inshuti yawe, Yesu ni umutabazi wawe. Uba amahoro kandi ukomeze kuba amahoro. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Ndabakunda cyane kandi umwuka wera bakunda kundusha. Umuntu uzakubeshya ngo aragukunda kuruta Imana yakuremye azaba akubeshye by'ukuri. Mbakunda urukundo rwanjye nk'umuntu, ariko Imana yibakunda urukundo rudasanzwe rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umuntu umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho iteka. Imana ibaha umugisha. Nk'uko twatangiye dusenga, reka n'ubundi dusoze dusenga Imana. Uri data wa twese mwiza, ubwami bwawe nibuhimbazwe, izina ryawe rishyirwe hejuru mu mitima yacu. Wamamare Kristo, isi yose igihora yubarariye izina ryawe, ivuga ko wera, ivuga ko ukomeye, ivuga ko ushoboye. Dusengeye abarwayi bose muri rusange, abarwariye ku mariri yabo, abarwariye mu bitaro bitandukanye, abari guhabwa imiti n'abatarayihabwa, abari ku maseta atandukanye, abari kuri oxygene, abo bantu bose n'ababuze uburyo bwo kugura imiti, n'ababuze uburyo bwo kujya kwivuza, aba baganga babwiye ati oya nimutahe mutegereze, ahari wenda barabona ibyiringiro bitagihari, ariko turabizi ko Yesu ari we mukiza wacu. Uvuze ijambo rikomeye mu ijambo ryawe, uravuga ngo witinya kuko ngutabaye, kuko ari ngo uzagufata ukuboko kw'iburyo akubwira ngo witinya Yakobo. Abantu bawe bari batinye, bagore n'abagabo bari batinye, kubera iby'iminsi ndetse n'ibihe biri mu ngo, kubera iby'iminsi n'abana ndetse n'ababyeyi. Aila isiregre tara winima yasiredra totakaya jazimeni yasadre. Haleluya. Nyemerera utinyura aba babyeyi, nyemerera utinyura aba bana bato, tinyura abasore n'abakobwa, tinyura abakecuru n'abasaza. Umuntu wese mu kigero arimo atinyuke, amenye ko Yesu ari umukiza we, azaba amahoro. Imana ishimwe. Turagushimiye wawera we. Haleluya. Turagushimiye wa munyembaraga we, turagushimiye. Urihagije koko, uri Kristo. Abarwayi bose ubakize, utitaye ku kintu na kimwe cyose, kuko iyo umaze kubabarira ibyaha ukiza indwara, ugasubiza n'ibyifuzo. Kuko watubabariye ukadukuraho urupfu rw'iteka, twari kuzacirwaho iteka. Maraso ya Yesu yagize umumaro, yatureberemo twese ukora imirimo ikomeye mu isi hose ndetse no mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Barwayi barimo bakire, babyuke ku mariri yabo. Turasenze duhagarika iki cyorezo ndetse n'ibyorezo byose ibyo umwanzi Satani ategura, ibyo agambirira kubabaza abana b'Imana, kuduteza ibihuha by'ibyorezo impande n'impande, kugira ngo abatizera barusheho gucika intege, kugira ngo n'abakwizeye barusheho gucika intege. Ayibambe bahore bibaza ngo mbese iki cyorezo kingezeho nabigenza ute? Ndasenga Imana kugira ngo imbaraga zawe zihagarike ibyorezo, zitanga ubuzima, zitanga ibyiringiro, zitanga ibyishimo, zigere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse zigere ku isi hose. Wahagarika ibyorezo n'ibisa nabyo, tanga umuti ndetse n'urukingo, ukingira abera bo mu isi. Haleluya. Ubabere igisubizo, ubabere ndetse imbaraga zibakomeza, kuko nta bya none nta n'ibizaza bizadutandukanya n'urukundo rwa Yesu. Urakoze papa, kuko ukoze imirimo ikomeye
urakoze kuko ineza yawe twomyeho, tugushimiye byose udukoreye, tukuragije n'ibindi uzakora, tubisabye Imana mu izina rya Yesu, amen.